ngira ngo urebye abantu bose baraha mushumba asa nkaho yaravuze kinini cyane kuri bo. So nge nitwa Rwamucyo ndi mwishywa we. Ubutumwa nshaka gusoma ni ubwa mukuru wanjye utari aha ngaha, ariko mbere y'aho ngaho ngira ngo ikintu nababwira mushumba avuze kinini. Hari igihe umuntu aba akomeye hanze mu muryango bijegajega, umuryango we nta kintu kinini gikomeye kigaragara. Ariko ndabihamya nka marume abandi abana be yakoze kinini cyane. Harimo abana b'imfubyi babashiki be, yatangiye minivare yareze bikarengaho school fees, yego bikarengaho ba mama ni nkaho yabareraga nawe, kuko ni umuntu ukomeye cyane mu muryango. So ikintu njyewe cyambabaje ku bwanjye n'ubu ngubu numva nkifite agahinda ni igihe cyo kuza mu Rwanda. Mu by'ukuri twari twiteguye twe tuba mu Rwanda n'abandi baje, twumvaga dushaka kugira ngo natwe dukore icyacu, turebe ibyo yadukoreye, dushake uburyo twamwitura. Njye nkora muri private sector, ariko mushumba agiye kuza mu Rwanda nibwo bwa mbere nari ngize contact nyinshi cyane muri leta kugira ngo aze abone VIP treatment. Twaravuganaga aba bana mu by'ukuri ntabwo byashobotse, ubwo ni Imana niko yabiteguye. Reka nshikishe. Mukuru wanjye yitwa Mugabo Sam. Muraho neza, mukomeze kwihangana. Nitwa Sam Mugabo Rwabihama na Rusi, mushiki wa leta Manyendo James. Maze imyaka itandatu nshatse. Ubuzima bwanjye bwose n'uwo nashatse twahuye n'ibihe bihunyuza. Koru ya nyuma mperuka kugirana na Ankoret Manyindo yambwiraga gukomeza kwizera Imana ko igihe kizagera tukabona imbuto z'urushako rwacu na madamu. Ndi muri Chad mu kazi, nta flight yavuba nabona kuza gushyingura. Ntabwo nabona icyo mpa umuryango mugari wa Manyindo cyatuma mugira agahenge muri ibi bihe nk'umuryango wa Anko Manyindo. Meri ndabizi ntibyoroshye, Rwamucyo yambwiye uko wari umeze, uko arwaye atarapfa mugerageze kumuzana mu Rwanda. Meri nkurebesheje inka n'abana ba Anko, Rusi nawe nkurebesheje inka kuko ubuze inshuti yawe yakadasohoka. Mwabanaga mu masengesho kuko hari icyo mwamenye mu miryango yanyu. Mwihangane, ntimuve ku Mana. Murakoze cyane. Ok, Mana ibahereze umugisha. Mana ibakungu.